yego turimo gupanga n'abantu babada sinabanyana mucomantera Muchomante wa requestize Muchomante arahari. We say hi. Hi, Rosary. hello what is your name Belva. Dava Berva. Belva. wow abanyamerika how are you Dava Good. Say I like you. I like you. thank you so much Okay, umva turagutegereje rero muri Dallas. Aba Canada nabo nabonye byashyushye. murakoze cyane tuzaza mu minsi iri imbere turacyabipanga n'abantu Yeah, okay. Thank you. Alright, so Princess ntabwo ndi kumubona, ntabwo Princess ndi kumubona, dufite uwitwa by he is Grace, by he is Grace urahari? Godfather Semungu ngo byanze kuri questing. Ewe ndahari. Nave muri live Ndabashuhuje. Yego. I greet you all. Ndaramukije Bruce Melody. Ndishimye kumubona. It's a honor. Ikindi ndamukurikirana, ndagukunda cyane. Kandi natwe turagukeneye muri Denmark, wazadutekerezaho. yego nzabitegereza ndabizi neza ko abantu dukorana mu bijyanye n'ibitaramo barahari barabyumva hari umuhungu uri kunyandikira nyine nabibonye amanotification ahantu hose turi kugenda tuvugaho Denmark naho bahongere kuri list Thank you so much. Tuzishima tukwakiriye muri Denmark natwe. murakoze cyane Sawa murakoze cyane. Thank you so much. Thank you. Okay, twagiye Titi fatiraho. Nibyo ugiye kumbaza biriya reka tugende hano mfite umutima mbega abantu. Semuhungu ari kuvuga ngo byanze ngo kuri questingara muhe mikoro. Ntabwo nayimuhagute se ntari kumubona. Ari hano arahari. Ntabwo ari kumubona. Ubwo rero na yahuze. Kandi no mukanya ibibazo ngiye kuri abantu bafite ibibazo ni benshi bro, ufite abantu barenga 100 bose bari questions bashaka kugira ikintu bavuga kandi ndabona benshi ari ibyuki. So urukumva rero mukanya tugiye kugira ngo tujye muri part 2 na Melody tumurekura aje kuruhuka mukanya. Reka nze nsaba abantu erega nababwiye ko mugomba no kwandika ibibazo nyine tukaza no kubisoma, ntabwo wazamura abantu bose tukiramaze no kuruha. So ndabizi mukunda muri benshi ariko reka nongere niba usaba muri Canada yuko ni ukuvuga ngo amatike ubarahari. Melody sai kuvuga ya mutinze ku gatoki kamaze kuruha mani uziko kuzamura abantu ikarahiye ndaki bazamura manura tu so twihuta reka tugende no haje n'abazungu ndagirana. So DJ Princess ndabona aje niwe niwe ndabona fungura kamera ntayo mfungura hari hahi rero ukababura ibirengero ibibazo bambaye abantu barambwa ngo baramvuze. Fungura kamera yawe dore iyo boro kwa ariko nakugo ye pa ndaburize cyagiye kuntamo. Fungura kandi aho fungure kamera yawe. Oya ndaryamye yewe wambaye kuri Godfather jure ko ababyeyi sha regiye ibintu bazavuze numva kubwire rata ngira rata ibibazo hano byakomeje kuba byinshi kandi rwose abantu hari abantu bo mu Bufaransa bega abantu bo muri Europe twari twateganyije kuzakorera ibitaramo bushize ntabwo byakunze byakunze rero hari abaje no mu Bufaransa n'abandi bagumbye ku bihugu byose bavuze. Niho rero nababwiye nti reka nizere ko Princess ari hano kugira ngo aze kumfasha kubera ko buriya niwe muntu tugira aho hose. Noneho menya amakuru ko nguryamye ndababaza nise araryama yageze kuki ko haruhuka abantu bakoze yabyusa akazana akabyumva. Niyo mpamvu mbyutse nyine. Ni ukuvuga ngo rero ibibazo biracyari byinshi abantu tutagiye kureba nk'abantu ba Denmark, Sweden, abo muri France za Lyon uze kudutabara bakugereho tuze kureba ukuntu ibintu twabikurikirana. Okay. Murakoze boss. Kandi noneho urakoze nawe kubyuka ndabizi ko utajya uryama umuryamye byari byakomeye. Yishaka bisa byari byakomeye ariko Godfather uri yaramanuriye iki tuvugisha uko ntanazamutse. Umuntu utazamutse se. Ngiye uranumye ariko. Reka dutanye bikora byibagiwe se byawe ariko.
ahita kumanura Oui. nicyo twari tukubyukirije no kugira ngo abantu bamenye ko koko ari wowe baza kureba naho ubundi niba ibitotsi bikiri byinshi waba wihenyetse bakaza kukuvugisha buke. Murakoze boss ku kazi mwamaye, nzagerageza kwitwara neza nkakore neza. kwambura inshingano. Nizere ko uzanyongeza. uyu niwe muntu tugira urumva utajya urya imboga kandi nanjye yamfashe aranyemeza ubu mbaye mukwepeye hano kandi sinshaka ko azanyicira ahiherereye mu ngingo asiga nabizi ko niduhura tuzakomeza twishimye nk'uko. Reka tutavuga byinshi basi nta kundi. Murakoze cyane rwose kugira ibanga. Murakoze, bye bye. ndetse Oui. ndacyagukunda nka kera sha. Oya usigaye ukunda abantu benshi. Kera nibwo wankundaga. Okay. Tubwo ndaza kuvuga twagiye. Aha Serine uranyumva? Ni kopeka abantu benshi. Yaje kwa Shondoro Ketanyiro Mbere yaranyanze nyakutsindwa n'Imana shakumbe. Serine uranyumva? Serine unmute your mic. Wowe amataratara. Serine rimwe, Serine kabiri, Serine manuka. Amani uranyumva? Ndi kukumva cyane, ndi kukumva. Fatiraho twihute. Je Bruce Melody, first of all reka mbanze mubwire ngo ko ngewe mbanze mubwire ngo felicitation cyane ku bintu ukora. Burya iyo umuntu akora ikintu kimusaba imbaraga waba umufana cyangwa utamufana, iyo umuntu akora ikintu nuko afite amayeko hepfo, iyo umuntu akora ikintu kimusaba imbaraga ze mu buryo bw'ibitekerezo, mu buryo bw'amaboko, mu buryo bwari bwo bwose, niyo waba utamufana ni byiza guha icyo gikorwa agaciro. So ngewe mbere ya byose ndagira nkubwire ngo congratulation. Ikindi ukomerezeho. Bon, ngende umufana w'umuziki muri nemba nkunda ibikorwa by'umuntu binkoma, nibitankoma nabyo nyine nkabita yawuzu, ubwo nyine ntabwo biba bindeba cyane. So rero ndagira nkubwire ngo ufite ariko especially ingoma zawe za kera zo n'ubu nyine zamvunye amajosi, n'ubu ngubu ntabwo ndabasha kugira iki. Ingoma zawe za kera zo zamvunye amajosi pe. Ubu ngubu ntabwo ari cyane nyine, ntabwo ariko ibya kera byo byankumye cyane ko n'ubu nyine nizo mba nibuka, nizo ndirimba, nizo nyine mba nibuka kenshi. So ikindi nyine navuga bo nkunda uburyo, nkunda coolness yawe, nkunda uburyo ukoramo ibiganiro. Iyo mbibona nubwo hari igihe utamo n'abahanzi mba mfana nkumva batayemo akantu, ariko nyine nkunda ukuntu mba numva bibi ufite ibiganiro biri kurutu. So rero congratulation. Ikindi man ushusha entertainment kandi biri poa cyane. Godifa nawe ntabwo bari kugushimira, kandi nawe hano wakoze ikintu cya danger. Urakoze cyane, jya kuri goro hariya hejuru. Urakoze, reka ngushimire kuri goro. Njye niho banshimira, ntabwo banshimira hano, se muranshimira muranzi, muzi isura yanjye muranshimira gute. Jya kuri goro nshimire tubibone. Twagiye mukundwa, fatiraho kandi ntabandi bantu nongera kuzamura kuko ndashaka kugira ngo Bruce Melody mu kanya noneho nzi dutanemo kweri. Twagiye mukundwa, kugira ngo njye kuryamana nababaye rwose, amasaha aregereje. Mu kanya amasaha agiye, niyo pano yanyuma azamuye. Twagiye mukundwa. Yego murakoze cyane. Ongera ijwi nko mu kubyumva n'umugabo we. Yakaryamye. Murakoze cyane. Yego Bruce Melody, ndagusuje cyane. Ndakwigiriye cyane. Nabyifuje kenshi kuvugana nawe, ariko nyine uyu munsi ndishimye cyane. Murakoze cyane. Sohoje ibyifuzo byawe. Oya reka maze ubwe ko nkunda indirimbo ze, afite ubwenge bwinshi cyane. Mu ndirimbo ze agira ijwi ryiza, mu magambo akoreshamo mu ndirimbo aba ari ay'ubwenge cyane. Ndamushimira kandi ndamukunda cyane kuko indirimbo ze ndazikunda cyane. N'icyifuzo nari mfite njyewe, nifuzaga ko nyine twazahura kuko hari akantu namugenera. Nari namenye kare mba namwumvise. Ngo
Niyo koko. uru rubuga rero uru rubuga sindamenya neza kurukoresha ndi kugira ngo bitaza kumvanga ibaze ko nka DM zanjye hano ntazi niba nzi nanahareba neza ariko ngira nk'amwakabyara Godfather yabidufashamo ni ukuri pe abidufashemo kuko hari besi hari ikintu nakugeneye murakoze ntugire ubwoba nabirenze nshobora no gushikinga hareba n'ibyo bintu bigomba kumugeraho amahoro kandi agushimiye tukareba niba urakoze cyane twagiye Faika hanyuma hakurikiraho Clarisse Faika twihuta uzamutse kuvuga wiriwe mbanje kubasuhuza mwese yego njye ntabwo nari mfite ibibazo gusa nashaka kubwira Bruce Melody ko mukunda cyane kandi ko mu rugo twese turamukunda turabafana biwe nubwo ubundi buri gutera uretse gato nishimiye ko ndi kuvugana nawe ndishimye cyane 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 urakoze cyane turabona ni umukozi kandi turizera neza ko biriya bitaramo bizagenda neza natwe wenda tutazabasha kugerayo tuzakomeza dusharinge kandi turabizi neza ko bizaba successful murakoze cyane kandi nubwo album itaraza turabizi ko impamvu yatinze ari ukubera uduteganyiriza ibyiza ari byo twifuriza tukaba mana yanjye utima uri kubona uretse kumanura ubanza nuzeho gato mana ndishimye cyane cyane Bruce ndi Musanze niba wenda byakunshimishe byazanshimisha mu buzima mpuye nawe Faika shyiraho kamera nkwereke mana we shyiraho kamera nkwereke mana ameze nk'umusazi ariko nta kibazo bizaba tiba bakunda urukundo rungana burya ayo nagiye mu nkunda ko mukunda barizi turashize oh my god meze nk'umuzana we sinzi ikibazo gihari ntabwo biri gukunda neza ariko menya ruko ikirere cyane uko imvura imaze kugwa ariko ndishimye cyane Bruce ndagukunda kandi reka nkubwire gusenga no kumvira Imana nibyo bintu bizagupushinga turabizi neza ko ukora cyane twifuriza ibyiza kandi Godfather urakoze kunzamura kandi uri no gukora igikorwa cyiza kuba uri gufasha Bruce ndishimye cyane mumureho narira mumureho wiki oyarira urakoze cyane uranyumva ndi kumva urakoze cyane rata usuhuze n'abantu bo mu rugo babwire ko ndabasuhuza bimeze neza kandi n'ibigiye kuba bizagenda neza n'imbere n'isawa cyane urakoze cyane urakoze cyane kandi ugira ibihe byiza Godfather urakoze cyane nawe bayi ishaka kubwiza ukuri Chris mu Bufaransa urahari yangane Clarisse Chris mu Bufaransa Melody bihanga nawe ubonye ubukwe bwo gutaha uzi ko bakunda buri cyo ngo hoyarira ariko baye baramba nakumvishe nkikaruma kugira ngo tutabangamira undi mwana ariko kureba nkakwibwira Bruce Melody yes yuhu umeze fresh Chris turagukunda cyane tuguheruka tukiri abana
ariko se kava si ikibazo kimwe abantu bakuze banyumva byibura baje gukura ubu baje gukura gukuriza indirimbo z'abana zariye oya sekana yumvira urwego none abigejejeho asante sana mani asante sana ubu turagukunda cyane rero sasa uzatemera muri France ryari si natwe muzatugereho udutaramire urumva nibyo twari turimo gupanga na Princess Show ubwo yabyumvise abizi neza ko mu muhanga muri izi gahunda ni nawe udufasha buriya most of artists hano niwe ubafasha kugira ngo ibintu bigende neza iyo abizi rero bigenda neza wala kabisa courage ikindi wenda se hari undi muzigo uri kudutegurira n'undi muhanzi wo muri East Africa cyangwa se wo muri State hari umuzigo cyane byinshi hari byinshi cyane wenda no kumana tahita bivugira hano ariko ibikorwa ni byinshi kandi birahari abe indirimbo zo muri Afrika n'izo hanze ya Afrika byose turi kubitegura neza muzagenda mubibona nyine kuri album wana shout kabisa kuzi bakubita gakwandika all right thank you Chris kwaje Clarisse Nelly mute your mic hano umva message nakiri umuntu aranyandika yamahinga ese TikTok yandika mu Kinyarwanda Godfather ntabwo byemera kongera kuzamura abantu ndetse uwabanje gukora kuri all yeah. Okay twagiye tute Godfather oui thank you so much ndabona meze nk'utsindero TV kuba ndi hano hejuru na Bruce Melody turingane okay so thank you kunzamura narakora kuri goal so Bruce Melody yes I'm so happy to see you I appreciate murakoze cyane nanjye kuririmba karirimbo uriya mwana urize mu kanya nanjye kuvuga tuwamuririmbira ngo ntumbize ninjya gusoza mu nyibutse ndebe ko nabibasha kuririmba ntundize yegusha thank you Clarisse kubita vuba kubita ubangura okay so akantu nakwisabira Bruce Melody rero kubera urukundo tumukunda ahantu ndi hano muri US bagenda ukajya mu zindi state yanjye nturayigeramo please Bruce Melody uzaza muri Indiana byari cyangwa muri Illinois we would love to host you in Chicago ukadutwikira ukarenda buke bigenda neza ni ukuri ndabitekereza ndanabipanga namwe mbari mideni kubera ko ubwo igihe nazaga naje nihuta kandi nabwo naje nihuta ntabwo nakoze ibitaramo byari bikwiye ko nagombaga kubikora kubera ko umwanya wambanye muke ariko ndabizi neza ko abantu benshi bo muri Amerika mbari mideni cyane cyane abantu bacu abanyarwanda abarundi abanyamurenge n'abakongomani bavuga ikinyarwanda ndabizi ko mbari mideni kuri ndabipanga ndabitekereza tuzabikora alright thank you so much reka nawe gutinda n'abandi bakubwire so I'm so happy thank you urakoze cyane thank you so much abantu muze kwihangana bambujije kongera kuzamura abantu bitara ntafite ntuza reka Nelly close urahari Nelly unmute your mic fungura mic yawe yes hi I am fan of Bruce Melody. He is my favorite singer in Rwanda. Where are you from? I am Rwandese, but I don't live in Rwanda as well. Where are you located? Where do you live? I am always traveling, but this moment I am in Dubai for vacation. Yeah, of course mvuga Ikinyarwanda, but I prefer to speak in English. Mvuga Ikinyarwanda kake ngaho tubwira amakuru ya Dubai nyirabutisi. Dubai, everything is good. No, can't you get Dubai? Wimerere neza bakureke wimerere. Ngaho hi my guy, I am your fan, bro. ndakumenyesha ko nyibukije umuhanzi twakoreye indirimbo yitwa Sunny. My voice is sound like a sunny voice. Kahoda. Icyongereza cye urumva
Neri aha point yawe ni iyihe rero? So nk'umufana wa Bruce Melody ndi kumubaza kuko ndamufana, ndi kwibaza ngo yiyumva ute iyo twumvishe like interview bavuga yuko ajya mu bapfumu nk'abantu tumukunda, tubyibazaho cyane. Thank you so much. Ibaze umukobwa utavuga ikinyarwanda aza abapfumu. Melody yavuze ko akizi. Neri ni wowe wanjye mubaze ngo ngwigisubiremo nanjye. Melody urashinjwa kujya mu bapfumu. Neri gisubiremo. Oya bivuze neza, yabivuze. Ahubwo arandumbuye kabisa. Akubeshye urabona ko kunotsetse. Iyo bivuze n'undi niko nseka. Abapfumu ntabwo nzi ko bakora cyangwa badakora, ariko ntabwo bigeze njyamo n'umunsi umwe, kuko ntabwo ndabona umuntu bakoreye hagacya nyine, ariko iyo mubona wenda iyo mbona umuntu nk'umwe wagiyeyo hagacya nanjye nari gucomoka, ariko nta muntu nigeze mbona babikoreye ngo bikoreke. Rero ukuntu niyumva ni uko mpita ndurika ngaseka. Okay, icyo nicyo cyari ikibazo cyanjye. So yeah, ongera uvuge icyongereza, ongera umubwire, ongera icyo kibazo mu gihe cy'abapfumu kimubarize mu cyongereza. Neri ntabwo biri ngombwa cyane ko yumvishije ikibazo cyanjye icyongereza cyangwa ikinyarwanda, ntabwo biri necessary bro. Kandi nanagusiza hari rwanyuzwe Imana yamushubije. So okay, bamwita mama la miracle, mama la champagne, Lili Poupée. Uraho? Ndaho neza Godfather. Amakuru yawe ni meza. Joro Mbere ubonye Bruce Melody ukuntu hano abakobwa bari kurira bakiyambura utubumba amagara bakadushyira mu mutwe, wumvisha ugize ubwoba mu nda? oya ngiye turanaziranye nta kirenze, ariko nagira ngo mubwire yuko kame mu nkunda ikinyabupfura cye kandi na professionalisme ye, kandi bako cyo bari ku ntoki. nkunda ukuntu afite self confidence, azi no kwihagararaho ukuntu no gutera amablaga même temps. Ikarite nziza mbona ku muhanzi, akomereza aho kandi courage, bonne chance, uzagire concert nziza muri Canada. Ariko uzaduteremo natwe akaririmbo karimo n'icyesipanyol, ntabwo twakanga. Ndagafite kuri album. Okay good. Murakoze kandi. Urakoze cyane. Twihuta, bamwita Sande. Uyu Sande niwe muntu wenyine agira, ni umuhanga, yari afite imyaka asa nk'uko sinzi niba umuzi. Sande Justin, uramuzi? Melody niyo Bosco wa mbere, ntabwo umuzi? Ariko shagire ko ibyo ntibyari ngombwa, reka tugane n'igitangaza. Reka mbaza akabazo. Ya mbere ntabwo umuzi ariko uzamumenya. Bruce, amakuru umusanga ufana bikomeye. Mfite ikibazo nari narashatse kukikubaza, ndana no kuzakikubaza. Uri umwe mu bahanzi muri East Africa bakomeye ariko bikomeje. Nge nkurikije uko nkuzi, dufite abandi basani aba bafite ibiceri byaturutse mu mafamiye, niyo mvuze ngo wikomeje, biba byaraturutse mu mafamiye. Nabisobanura, narigize ngo uravuze ngo narigagaje. Oya wikomeje urakomeye, ariko warikomeje. Nta hantu tuzi ibiceri byagiye bituruka mu mafamiye bitewe n'abandi basani tuzi bo muri East Africa cyangwa muri Afrika muri rusange. Ariko hari akantu ngiwe ndamutse ngize amahirwe yo kukugira inama, ndabizi ibintu byose ukubita ubangura, ariko hari nk'amahirwe abantu bo muri Amerika bagumye kubirekarama cyane. Iyo uje muri Amerika sinzi kiba kikwirukansa ukajya muri state imwe ugakubita Gitaramo ukirukanka, kandi Amerika ni nini, ifite abantu bagukunda. Twebwe tuba tubireba nk'abafana bawe, turavuga
kuki ataza muri Amerika ngo azenguruke amasiteti abantu abahisho bamwereke ko bamukunda arokirite n'abandi banyamahanga kuko dufite nk'ubushize aho ntuye witwa Davido yaraje nta nubwo yafanwe n'abanigeria abanyarwanda bo muri South Africa nibo bari buzuye amasare ntabwo turakubona urokirita abandi bantu batari abanyarwanda yenda n'abarundi kandi ibyo ntabwo bikorwa wa munsi umwe cyangwa ya weekend imwe uza muri Amerika ugahita ucaho so ako nagira ngo muzakigeho na management kabisa niba ugiye Canada wijya ahantu hamwe ni urugendo ruba rubonetse kandi ruhenze jya ukoresha iyo opportunity uhazenguruka ubatemo. Urakoze cyane. Murakoze cyane. Tubirimo turabibona turanabibara ariko nta munsi n'umwe nigeze mbona chance yo gutaramira abantu ngo njyange kubera impamvu zidahwitse ariko hari igihe habaho impamvu zihutirwa zishobora gutuma ibintu bihinduka. Rero nta n'umunsi n'igihe nagenza muri Amerika numvaga mbishaka nanjye mbaca gutaramira abantu ntago gusora umuziki ntuzawuhe abo wawukoreye imbere yabo imbona nkubone nta muhanzi n'umwe wabikunda buriya haba habaye impamvu zifatika hanyuma ukajyanye no kubikoraho kugira ngo dukurure abandi bantu abandi banyamahanga nabyo umuntu ari kubikoraho gake gake ariko si urugendo rw'umunsi umwe n'urugendo rufata igihe ariko turabizi neza ko bigenda bihura niba dukorana n'abanya South Africa tugakorana n'abanya Nigeria tugakorana n'abandi bo mu bihugu bya West Africa tiriwe tugarukaho hano nuko turwana no kugira ngo iyo audience tuyagure uretse no guhura nabo muri diaspora ahubwo tujye tujya niwabo dukorere akazi. Ndabizi rero ko mu minsi iri imbere byose tuzabibona biri kuba. Asante sana. Courage kandi kabisa Canada uzayikome kabisa bemere bazahite bakwitumirira. N'ubundi baranyitumiriye. Baranyitumiriye ahubwo nzahite nsubirayo. Nibyo navugaga umusa. Asante sana. Buse ntimwagera igihe mukande kure. Nadutemo ka karirimbo abandi barakomeza bambaza nzabimubariza. Nuvuga ngo uje kunyoborera live sha. Reka mbe next. Uretse gatono ko nandi gusetinga ntuza ariko reka maze nkwitinze. Okay, Didimani fatiraho hakurikireho umuntu bita Dodo hanyuma umwamikazi w'ubushorishori. Mbwizina uri gukoresha hano ntabwo narangiza live utagize ikintu uvuga kuri Bruce Melody. Uyu mukobwa yarwanye intambara ya Bruce Melody kuri Twitter ni Godimada Sande ararwana arangije ararira. Bruce ntugende uyu mukobwa bari kuvuga ataje kuko yararwanye yaraduhitanye kuri ararira kuntuka muri document avuga ati mwoka apfa umuntu Bruce Melody n'umwuka mpumeka narasetse ndapfa. Yarwanye imbaraga zishize ariririra akoresha intambara amarira. Bruce ndagufana cyane nkunda ibikorwa byawe uri umukozi nk'uko ubivuga. Gusa njye nafite akabazo k'amatsiko nk'uko ukomeje kutwicisha amatsiko kuri album yawe turayitegereje. Ikibazo cya mbere indirimbo ifoto iri kuri album yawe icyo ni ikibazo cya mbere. Ikibazo cya kabiri ko nimba nayo iri kuri album yawe tugitegereje n'ubu ngubu ese nabandi bahanzi bandi babo muri Afrika bo muri East Africa bazagaragara cyangwa abandi bo muri Amerika nabahe bahanze matsika komeza twice ko nta kibazo utubwire ati hari nabandi bahanzi uyu n'uyu hari indirimbo dufitanyeho naho kandi nifuzaga n'ubundi amatsiko turimo turapfa rwose amatsiko arimo aratwica. Indirimbo yitwa iyo foto iri kuri album yanjye. Nyuma abahanzi bariho bo kugeza abagingo ya mwagiye mibona abagiye baza hano abona agiye mbasha kwakira mu Rwanda bose bariho. Nyuma abo ntakiriye hano bivuze ko ubwo ari njye wagiye kubivuga rero none album itarasohoka ni ibibazo kandi ari amatsiko akomeje kutwica komeza twicisha amatsiko none se ubwo atica ngo munanguke abanangura ntagaraho komeza tuminjire. Ariko album iriho bitandukanye n'abahanzi bandi twagiye dukorana hari n'umwe mu bahanzi kazi b'abalatino
twakoranye kuri album ariko ibyo byose nkumva amakuru byaba byiza tuyamenye muri listening party aho album listening party album izabera mbere gato y'uko album isohoka ibintu byose tubimenye naho ntago ari igitaramo kizaba ari kinini cyane ni akantu gato turi gupanga abantu bazicara bakambara ya ma ekuteri mujya mukoresha muri silent disc ubundi mukumva album uko imeze ama lyrics muzaba muyasoma imbere gake gake n'ibyo ngibyo ubundi album njye nababwira ko ari ikintu kinini kandi nakoze igihe kugira ngo abantu bazabyumve neza niyo mpamvu twagiye duhindura amatariki yo kuyisohora bizaba ariyo ndabyizeye bizaba ari sawa cyane. Wenda utatubwiye abahanzi se twitegeho nk'abaye bahanzi kuva mu bihe bihugu basi tubwira ibihugu nka bitatu twumvishe hariho muratini umwe hasigaye ibihugu bibiri bisigaye se ni Nigeria na South Africa. Wow, twagiye. Okay, urakoze cyane Didimani. Okay, Didimani wakoze. Dodo urahari? Ni Dodo urahari? Thank you Godfather. Okay, baheri. Godfather ndagukunda arubwo nazi igisora cyawe ariko nawe umuntu w'umugabo. Ngaho nsoma. Oya ndibutse. Ntabwo nasoma umuntu nazi. Afite isura imeze nk'ikigudi. Ntabwo yari nk'igitera. Melody. Yes. Uzi ko abantu bahoze bavuga ngo bafite ubwoba nanjye nkaba numva ndi gutitira. Kada sinzi ikintu cyabiteye ariko naho ubundi ndaganira pe. Oya Godfather aba yanatubitsemo akantu k'ubwoba niyo mpamvu. Ndakumanura. Ngo ndakumanura ariko njye sindi butinde hari indirimbo yawe nkunda ariko nzi ko nshobora kuyiririmba ndumva nazi ibintu bindimo. Abantu bari hano kuri iyi live ndakabatuye gusa thank you iriya ndirimbo igisubizamo abantu nyine muri modo iyo byagize iravuga ngo peace kubasa naho muri nyagasani z'abandi bere peace kubasa naho muri ndetse n'ingegeri zaremeye ni mubimbaze uyu muziki bara ni mubimbaze ubu nabaye icyamamare bado thank you urakoze cyane. Alright, Hope urahari? Arahiye koko. Hope. Yego ndahari cyane. Ufatiraho. Melody. Basi ndagusubiye cyane kwa ibiyambi byinshi cyane. Urakoze cyane. Reka twadaceceka. Ndagukunda cyane kandi ndagufana man nyine numvaga nshaka kuvugana nawe numvaga nishimiye kuba naza kuri live tukavugana uretse wumviyeho. Melody ndagukunda ndagufana nkunda ibihangano byawe kandi ndabikunda cyane nkunda just ukuntu duha indirimbo zirimo inama ziratwigisha hari ibyo twigiyemo so man ndagufana birenze. Then ikintu nashakaga kukubwira ko nyine ibintu byose ukora hari ibintu byinshi twigiramo sibyo kandi hari abantu benshi bifuza kuba wenda bamera nkawe ariko ntibabigereho sometime nyine hari n'ababigeraho ariko hari benshi bifuza kumera nkawe bifuza kukwigiraho kugira ngo bamere nkawe. So ndagushimiye cyane nishimiye kukubona nishimiye basi mbwira nk'ijambo rimwe ryonyine njye basi ngende uririmbe please. Urakoze cyane ho. Murakoze sana. Kandi akeneye ijambo rimwe umubwira ijambo. Ubwo se ndavugirije. ibintu ijambo ajyana gira umwana ijambo byishimiye koko
ni ukuri ndabyishimiye urakoze cyane kandi uko munsapotinga nicyo gituma ni ukuri ni ukuri murakoze sana sana kandi ni ukuri komereza reka ijambo ndimuvugire Hope. nta muntu akifuza ko atagukura ufite turashize ufite amaso ameze nk'inyana mu ruhongore ufite amaso meza hasi nkuvugire ijambo Bruce Melody atakubwiye umwana muto ufite amaso meza urumva wakoze cyane. Reka twihute. Gore umwe rukumbi ugiye kuzazana intare mu mujyi untungu zibu n'ubwoko bubi. Semuhungu arashaka kubyara. Semuhungu uraho. Semuhungu arashaka gutwita. Semuhungu wakeneye umwana. Murakoze Bruce Melody murakoze. Sorry ndibusakuza urakoze nawe mwana wanjye. Umva Bruce Melody hejuru nta muntu uguhiga niwe wa mbere ukaba wa kabiri kwa gatatu wa kane tuzaba tumushyiraho ariko uracyari wa mbere kabiri n'uwa kabiri n'uwa gatatu. No ego kumva Canada rero first of all natarabyibagirwa ndabwira abahungu banjye abakobwa banjye mwese young generation muri Canada Ottawa Edmonton Calgary Montreal Prince Edward yanjye byashobora ngo tumanukane bro tugiye kuhatwika kabisa muzamushyigikire azabaha show rimba live azabaha show nimuzumva we not regret ku mafaranga muzamwishyuye cyangwa urugendo mwakoze nk'uko mwajyaga mufata mugava ahantu ndi mugava ahantu muri mukaza kunda mukaba mwatwaye amasaha 6-7-8 kugira muze mu ndebe naje muri province zanyu ariko muzabikora kuri Bruce kandi dore amatariki mwabanze kuyashyiraho hejuru. Please mujyeyo mushyigikire Bruce Melody kabisa. Ottawa Montreal hose muze kabisa nkuko Ottawa muyitabira show mbabare bizaze mushyigikire Bruce Melody murakoze. Anyway sawa madam ese bwo godfa uzajyayo cyangwa n'ijya bazakomeza bigire noza kandi uje muri abashatsi wajyaho hasi. Okay so twihuta cyuzuzo muze kwihangana ndabona bari kumpa message bakambwira ko bidakunda kuzamura abantu tena kugira ngo uzamuke no kubanza gukora kuri gore ntabwo ngiye kuzamura abantu umubare warangiye so iyo kanze kuri gore biranyohera kukuzamura. Cyuzuzo bite nyambi byiza Melody biti nyitaye umeze neza umuhungu wirwanyeho umupapa wirwanyeho icya mbere ndashaka kugushimira uburyo nyine wihirinze kuva kera ngewe mperuka kukubona amaso ku maso ryemye duze Rwamagana kera cyane ariko ndagushimira aho ugejeje ibikorwa byawe. Ikindi ngira umugabo ugukunda bimwe by'indani ariko ndamugusurira. Ikindi nashaka kukwifuriza kuraje mu byo ukora kandi Imana ikomeze igushyigikire mu mirimo y'amaboko yawe yose ikurinde ibijisho bibi. Murakoze. Ibijisho bibi ako kantu k'ibijisho bibi niko kabi. Thank you so much Cyuzuzo urakoze cyane. Melody ku mic yawe usa nk'umuntu wayiryamiye bagira ngo yicayeho ntabwo turi kukumva kandi ugiye kuturirimbira tugeze mu cyiciro urashaka guhereza abantu ndagira ngo ubatemo aho turakumva. Uyu muntu ukanze kuri goro ubu byagukundira ariko questinga biraza gukunda wowe. Turakumva ariko mbere yuko ugenda dufite Joe Black. Fata ijambo. Salama Godfather. Wiriweho. Bruce, thank you man, thank you. Wakoze cyane kabisa ku uyu mwanya wageneye abafana n'abakunda umuziki wawe. Nanjye ndagufana kandi nkunda umuziki wawe muri rusange. Hari indirimbo nkunda yawe wafatanyije na Kalifan bita On Power. So nkundamo voice yawe kabisa. Thank you so much ko wabonye n'umwanya ku bafana bawe. Urakoze cyane. Sure. Bruce, nashaka kugira ngo nkubaze ikibazo kimwe ariko navuga ngo gifite A na B.
hari umuntu ashaka kukibaza mu Rwanda nawe uba muri showbiz ukuntu nahuye nawe nshaka kukimubaza mbona asa n'utari kumbonera umwanya but anyway bigatipase ko nta n'urimo ahangaha. Unyemere ngushire kuri hotspot nkugire nk'umu business advisor w'umuntu ushaka kuinvestinga ku bahanzi cyangwa se ku muziki nyarwanda. Ikibazo cya mbere kirabaza gutya, ni byasaba ubushobozi bungana iki in terms of y'amafaranga kugira ngo umuntu yinvestinge mu muhanzi nyarwanda, byibuze ugerageje kuba ufite izina, byasaba ubushobozi bungana iki aho igihe kigeze ubu ngubu? Iki ni ikibazo cya mbere. Icya kabiri, nk'umuntu ntekereza ko ushobora kuba ufite uholdinze big light y'igihugu mu Rwanda ku bijyanye n'umuziki by'umwihariko, ushobora kuba ufite experience y'uburyo ki umuziki ucuruza ukanunguka. So ni kandi ntekereza impamvu nyikubaje Bruce, ntekereza ko hari abantu wenda bashobora kuba bafite ibitekerezo nk'ibyo ngibyo, baba bashaka kuinvestinga mu muziki ariko badafite skills cyangwa se knowledge ihagije y'uburyo ki bawushoramo n'uburyo ki bawungukiramo, bakaba banawugira single business yabavana kuri point A ikabajya kuri point B. So niyo nama wagira umuntu wumva ufite ubushake bwo kwinvestinga mu muziki ariko akagira izo mbogamizi z'uko adafite skills y'uburyo ki yatwara ibintu muri iyo investment? So urakoze cyane. Godfather, again, thank you so much for hosting, brother. Thank you. I got you, man. Reka bagusubize hanyuma Bruce ajye kucyuma. Cy'ubushobozi cyangwa amafaranga bisaba kugira ngo investise mu muhanzi, sinibaza ko amafaranga yaba hari yose, ubushobozi bwose bwabo hari ikintu kinini ushobora gukora kuri tala y'umuhanzi, ariko ntabwo aricyo kintu umuhanzi akeneye. Naringiye kwaha urugero ariko numva ninde ubaha muri cyane nka Godfather bifate nawe, ariko reka nze ndutange anyways mu byumve nyine uko nguko niko bimeze, niko kuri abahanzi bameze nk'abana. Kurera umwana, kurera umubebe agakura akavamo umuntu, ntago ushobora kwinvestisa mu muhanzi udafitiye urukundo. Nimvuga urukundo nyine wumve ko ibintu ibyo ari byo byose ushobora guha umwana nta rukundo umuhaye akura nabi, cyangwa se anagira ibibazo by'imikurire bitandukanye udashobora kumenya. Mbere yo kwinvestisa mu muhanzi, ikintu cya mbere ukeneye ni ukumukunda, kuba wowe ubwawe umwizereyemo, umukunze, umufitiye urukundo umuntu akwiriye kugirira umuhanzi, atari umufana. Ufite urwo rw'umufana ariko ufite n'urukundo rw'umuinvestor, umuntu unabonera umuhanzi muri ango yindi nk'uwamufasha. Ibyo rero twagiye tubibona kenshi, abantu benshi bagiye baza bagashyira amafaranga mu muziki, ariko kubera ko bawushyizemo amakashi yabo nta rukundo bashyizemo, bikarangira ibyo bintu bidatanze umusaruro. Rero si ikibazo ahubwo inshuro nyinshi bari ikibazo cy'urukundo. Hanyuma rero amafaranga, amastudio y'ama low budget abaho, amavideo y'ama low budget abaho, ntago na precise ngo mvuge ngo ukeneye amafaranga runaka, ariko umuhanzi ugitangira ntabwo nibaza ko aba ari ukwishyira mu ntambwe hejuru cyane, kubera ko iyo yashoreye icyarimwe ugitangira n'ubundi igihe kiragera ukaba ugikeneye amafaranga, kandi we dushobora kuba ayo warateganyije. No birumvikana ku bantu basanzwe bakora business, ubwo urabyumva neza. Ku bijyanye na skills rero, haba hari umuziki urahindagurika. Uyu munsi haba hagezweho ibi ngibi, ejo hakazaba hagezweho ibi. Bisaba kugendana na trend, kubera ko nta muntu n'umwe ukora ibintu bitajyanye n'ibigezemo. Ni ukuvuga ngo niba hagezweho let's say amapiano, wowe nka manager ukwiye kuba ufiteho idea. Ntago si inshingano z'umuhanzi gusa kumenya ibigezweho, nawe nka manager ukeneye kumenya ibigezweho. Wamaze kumenya, cyangwa se nka investor ukeneye kumenya ibigezweho. Wamaze kumenya ibigezweho, ushora mu biri ngombwa, ntabwo ushora mu bidafite umumaro.
reka nguhe nk'urugero nk'ubu ngubu nahoze mvuga ko nshaka guhostinga aba tiktokers ba hano mu gihugu imbere ntago ngiye kubikora kubera ko ntagira umwanya cyangwa se kubera ko batagira umwanya oya turahura hakabamo gukonekta no guhuza nabo ndabizi neza ko igihe kimwe cyangwa ikindi ibyo bintu hari umumaro wabyo ugenda ugaragara rero kumenya ibigezweho kubera ko business y'umuziki ntabwo ubumenyi bwawo ari ubwo mu ishuri gusa ko hari naho bigera ubumenyi bwo mu ishuri bukaba buri ngombwa kuko haba aba lawyer ba entertainment lawyers sinzi mwari mubizi bakurikirana ibijyanye n'aba contract y'abahanzi abagenda bigira haruguru nyine bwo bagenda babibona ariko mbere ya byose ukeneye nyine ubumenyi bwo kuri ground ikijya kumugezweho televiziyo irebwa cyane n'iyihe radiyo ikurikirwa cyane n'iyihe imbuga nkoranyambaga zishobora gusunika igihangano cy'umuhanzi n'izihe ubwo n'ubumenyi bw'ibanze umuntu akeneye kuba afite nibaza ko wabona anytime igihe wabihera umwanya ndumva musubije neza Bruce thank you kabisa ngira ngo uransubije ndanabyumvishije kandi byuvuze birumvikana cyane cyane ubu ngubu ntekereza ko umuziki unahenze cyane umuntu utekereza ku investisamo bimusaba amafaranga menshi cyane ariko nanone hakaba hari iki kintu cyo kumenya nyine ngo azagaruka gute azakipinga up nabyo gute kugeza igihe azamuye umuntu akumva ko hari icyo yakoze so Bruce Godfather icyo nasorezaho gusa Bruce ni ukukubwira gusa ngo bro keep it up kabisa buriya ushobora kuba ubizi nyawo n'abandi bari hano benshi barabizi cyane bijyanye n'amateka y'igihugu aho cyavuye n'aho kigeze ushobora kuba umwe uri mu bantu nyine bagize bagaragaza nyine ko u Rwanda hari aho rwivanye hari aho rugeze so mu gisata cya entertainment kabisa ntekereza ko uri intangarugero kandi the sky is the limit brother uzakora n'ibirenze ibyo ngibyo so Godfather nawe nasoreza kabisa thank you so much for the platform cyane Melody bigenze bite Melody araducitse oya avuyeho gatoya mugarure ushobora kuba naramuvinze ntabizi wari ugiye gushyiraho iyi ngiyi mbonye uhuzaguritse gatoya ashobora kumukuye oya ntabwo bibaho se Melody ongera usabe mike Godfather ubu se ntagiye kugenda usibye ko nawe akabazo gatoya kari kambaye kamwe ibibazo mu Melody yongera kubazwa uretse ko agiye kutukorera mu murya akaducurangira reka ndebe hasi niba mubona yari yego cyangwa yagusaga atubwira tugasigara twigane nagenda ariko turaganira gato oya nawe urahita ugenda reka abantu memutegura amagift yanyu niwo mwanya w'amagift Melody agiye kuririmba araririmba muri guhita mushyiraho gift bajye batanga gift noneho tuganire iminota 5 agiye so nta kibazo ariko icyo nababwira mutegura gift zanyu agiye gufata umwanya aturirimbire indirimbo mukunda kurusha indi araje ayiririmbe se bimugendeke bite mu gihe umuzamura nkikubwira ukimumbarize umumbwire requesting ndore ese agiye man mbwira ari mu bantu baganira n'aba influencer cyane kandi bose kandi njya mbona adafata side nari ngiye kumubaza nk'umuhanzi niba ntabamushyize kuri sport ninde mu influencer afite baba mu gihugu nabo hanze yacyo avuga ati uyu muntu kabisa afite itafari rikomeye nubwo buri wese arifite ariko avuga ati umuntu afite itafari rikomeye ku muziki nyarwanda reka nzarazura kimubaza icyo ngicyo niba nongeye kumubona reka mubaze harya nta research ibahamo hano noneho mu gihe Godfather ari kumushaka mwe mujya kuri goro nabwo ngaho fungura hanyuma mwe mutegura nzo zanyu usange bazi icyo kibazo cyanyu cyawe nicyo cyo nyine hanyuma none numara kumubaza fungura kamera Melody hanyuma noneho ubundi noneho umusaza ikintu ateyeho n'igiti ntabwo Melody ari kuvanga nawe ni stable ukuntu byadanje ntabwo ari kuva hano nta kintu dukoze nicyo yaragiye gushaka ahita yikuraho Melody niwe wanjye ntabwo ndebera vraiment naho
Okay, akira. Melody ngwino. Umva Melody. Aksha mane. Umva Musa, ugiye kwegera icyuma kugira ngo udutemo tugende tukure kuryame, hari akabazo kari gasigaye kamwe. Uri kunyumva? Nta kundi ya. Okay, twagiye reka umbite ikibazo hanyuma ndutema tugenda. Melody. Utaragenda, uri kunyumva? Uri kumva uyu mutipe? Ntabwo ari kunyumva. Uri kumva Sande? Sande ndakumva. Oh, okay, all right. Melody, uri mu bahanzi mu Rwanda, usibye kuri na mukuru, ariko mbona bubaha aba influencer cyangwa se aba social media platforms zose. Ntaramutse ntaguteranije n'umuntu wari wese baba ba influencer bo mu Rwanda nabo hanze, yenda ntubivuge ku giti cyawe kugira ngo utiteranye na buri wese, social influencer cyangwa influencer ubona mu Rwanda yaba rokari no hanze, uvuga utuye umusani yashyize itafari rye ku muziki nyarwanda kandi aracyabikomeje. Wowe ku giti cyawe bakubwiye ngo tora, watora nde niba bitakugoye kwishyira muri uwo mwanya wo gutora? Biragoye ko hari abantu benshi bakoze ibintu bikomeye. Hari nk'abantu ngiye mbona ngomba nyine respect, ndi kuvuga nkanjye, sindi kuvugira industry. Yes. Ko umuntu nka Austin ibintu yakoze nta wundi muntu wari wabasha kubikora. Big up to Austin. Austin yavumbuye impano nyinshi z'abantu bakagenda bakavamo abantu, kandi koko Austin niwe ngewe wamvumbuye ahantu gutya amaplatform yo kabisa na indirimbo. Ntekereza ko abantu yapushinze cyane harimo na Bacari na Nina na The Ben na Ivabra gukorana abandi bantu bakazaza mugakomezanya, ariko ahaboneye ingufu cyangwa se umwanya akawugwa pe akagwa platform. Rero respect kuri Uncle Austin, yakoze akazi kenshi kandi gakomeye, nubwo wenda hari n'abandi bifuza kagakorera ntabibakorere cyangwa babibona ukundi, ubwo ngiye ndavugaga nk'umuntu. Hanyuma rero ku bijyanye n'iyi minsi turimo aba influencer mu kinyarwanda cyiza, buriya nabavuga bakijyana cyangwa ngo twabwita ngo ni nk'uko nabavuga rikijyana ku mbuga nkoranyambaga. Abavuga rero rikijyana ku mbuga nkoranyambaga ni benshi. Hari abantu bakora ibintu ukabona nyine babikorana urukundo. Rimwe na rimwe ibintu dukora bituma amarangamutima y'abantu asimbagurika, ariko ngewe nka Dumba mufata nk'umwe mu bantu basunika umuziki babikoranye urukundo, nta hantu bahengamiye, nta kintu na kimwe agendeyeho. Dumba ajya afata indirimbo y'umuntu nkabona arayikoze, nubwo muri iyi minsi mba mbona agenda acika intege, ariko ubundi ni ibintu yakoranaga urukundo, akabikora nawe w'umuhanzi ukabibona nyine ko yabikoranye urukundo. Ntimugire ngo abafana ba Dumba abantu ba Dumba ndashaka mushyiremo imiriro kuri icyo kintu. Ntimugire ngo cyagiharira narabyibagiwe, ariko ndabizi ko abikorana umutima munini kabisa, yifuza ko ibintu bigenda neza. Thank you, Bruce. Umuntu avuze ko Uncle Austin yakubyaye mu buryo bw'umuziki ntabwo yaba yibeshye. Nimvuga ko Austin yambyaye, abantu bamfatanyije kumbyara baragira ngo bo ntibambyaye. Reka tuvuge ko Austin ari umwe mu babyeyi bambyaye mu muziki. Okay. Asante sana. Ikibazo cyawe yagishubije. Reka dukomeze. Melody, wari ufite ngo hari akaririmbo bashaka kuturirimbira? Ariko noneho ndaza kuririmba nongorera Imana ize kumfasha byemere. Okay. Piano noneho yambanye nini, uzi ko nsigaye njye gukoraho nkumva ngize ubwoba se. Umunota umwe kuwumara tutari kumwe,
birandemerera bikambuza gutuza no mu buzima ntitubona ibyo dushaka gusa turihangana ubu bibaye ngombwa kumva ngo usezeyeho nubwo nta mbaraga reka mbigerageze gira ikiniga wirinde kurira uramutse urize wantera amarira kandi ndi umuntu w'umugabo uziko kugusezera bingora gusa muri uyu mwanya bibaye ngombwa kukubabaza sinashobora icyo ngusaba ni kimwe no kwihangana nundize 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 yo kukurize narira kukurize narira kukurize narira ugira ngo piano sinari nyiciye umuzizi urayihanura ariko abantu bati Katarina ko iyo ndirimbo ndeba bayishyize mu bishanga badukubitiyeho karifurika Katarina ndagira nte performance mureke tuzayikorere igisenyi kuri inaha hanyuma abari muri Canada mube ready ibyo piano ntabwo ncuranga neza cyane gusa nifashisha mu duke urakoze cyane ndashaka abantu bari muri Canada ndashaka abantu ariko nabo muri Canada ku mpamvu yari kwiye turangaha was promoting iki gitaramo cyangwa yitwa ya Bruce Melody ku manzi w'umunyarwanda niba dushobora guhura turi abantu magana ngaha ngana gutya munshiremo tuzirapo twa Canada ku bantu bari muri Canada ndashaka flaga zo muri Canada ku bantu bari muri Canada mwese muzinshiriremo nongere mbibutse ko we are here dufite igitaramo Bruce Melody azakorera